Imana iradukurikirana no mu mirima no mu mirima bajya gusarura twarahingiye hamwe n'abandi abandi bakeza ibijumba byiza noneho twe twajya gukura hakaza akantu k'akazi kakazi gato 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 cyane nuko hakurya se ko twahingiye rimwe mukaba mutarije bimeze bite ah ntago bavugaga icyangira umuntu ahubwo baragiraga ngo bakavuga ngo icyangira Simoni igitera gahinda ugabana cyano gatunga inka nziza mashi yakica inkoti gahaga isazi kanyuka mashi yakica mukadata akabwira papa vuziho n'abaturage bose bumve ko waje vuziho n'abaturage ubwo nuko nyine umusatsi wahoraga umeze gutya muremure akozamo ibiganza abantu barumirwa bari bahageze nyine kugira ngo batabare papa mukadata yanga kuvamo bayisunikamo ameza atya nagira ngo nongere mbibutse ngo kubaho Uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kugira gute cyane cyane bagore nini ijambo ry'Imana ni ry'ukuri ntabwo Imana iguhaye ibintu kubikandagiza famiye ntabwo Imana iguteje ibintu kubikandagiza inshuti n'abavandimwe ntabwo Imana iguhaye ibintu kugira ngo uyisuzugure kirazira ibiguhaye kugira ngo ubifashishe abatishoboye Wizimira TV Haleluya turabashimiye cyane twifuje ko twasangira ijambo rito ndetse rigeri kurukiwe n'ubuhamya butoya twumva icyo bitumarira mu buzima bwacu ariko mbere yo gutangira ariko tubanze dusenga Imana Mana data twese mu ijuru turagushimiye icyubahiro ni icyawe tugushimiye wowe wabanye n'abantu bawe abo hirya no hino wakomeje kubana nabo kandi wabarinze hari byinshi byagombaga kubahitana ariko wabaye wabarinze mana ubagirira neza ungira igihe cyo kubaho baragushimiye nanjye ndagushimiye tujye kumva ijambo ryawe rero ijambo ryawe ni inyundo ijambo ryawe rifashe ubugingo bwacu ndetse n'imitima yacu kandi ni ijambo rijya rituvana iruhande rw'inzara rikadusubiza mu nzira tugakomeza urugendo cyubahiro ni cyawe turagushimiye rero kandi tuzi neza yuko ijambo ryari ry'umumaro mu buzima bwacu mu izina rya Yesu amen turabashimiye mwebwe mukurikira ijambo turagiye gusoma ijambo riri hano muri Yobu ibice byaho 28 murongo wa 28 haravuze ngo maze ibwira umuntu iti dore kubaho Uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka ijambo ry'Imana yavuze ngo dore ibwira umuntu ngo dore kubaho Uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka Imana yacu nishimwe kandi nidufashe nidushyigikire kubaho Uwiteka ni ishingiro ry'ubwenge kubaho Uwiteka birimo byinshi cyane byatuma bikugirira neza bikarinda ubuzima bwawe ndetse si n'ubuzima gusa n'ubugingo kubaho Uwiteka ni ishingiro ry'ubwenge turashimira Imana rero Imana nishimwe nifuzaga kubaganirizaho ubuhamya ho gatoya amateka yanjye uburyo kinavutse uko nabayeho uko nakuze narirebaga nkabona sinzaba umugabo ariko Imana inyirira neza irabikora navutse mu rugo rukomeye cyane mvukira mu mujyi wa Kigali namenye ubwenge wacu mbona dufite tumeze neza dukize hanyuma mama umbyara ngarutse inyuma gatoya yari umukozi wo mu rugo hanyuma muka data ari umugore w'isezerano agiye kumva yumva uruhinja rurimo rurarira mu gikari abaza mama ati se ibyo ni ibiki aramubwira ati nabyaye wari utwite se ati nari ntwite muka data ati mpumbye rimwe kabiri wavuye hano urumva ko yari wumvise ikintu kidasanzwe mu matwi ye aragenda mama agenda atyo hanyuma nakuze nazi mama ngira amahirwe cyakoza muka data nawe ntiyafata ngo ahotore ngo ajugunye iriya koko Imana yari ifiteho umugambi mwiza haleluya Imana yari ifiteho umugambi mwiza bituma andera arandira nge nakuze nzi ko mukaza atari we mama menye ubwenge nzi ko mukaza atari we mama nabimenye ngize mu myaka 13 14 mbona mukaza atangiye kundebera irindi jisho ndetse n'ibindi bibi yagiye ankorera turashimira Imana rero igiturinda rwose hanyuma muri urwo rugo namenye ubwenge mboni wacu twari dufite imodoka zirindwi hariyo twatemberagamo papa yaranditseho ngo abadapfuye barakira abadahambana nuko reho udapfa
abadambana abadapfuye barakira ntukoreho udapfa. Iyo ni modoka twatemberagamo cyane cyane muri weekend. Ishuri rya Garden naritangiye ka Kigali hariya nyine yabazi ka Kigali mbira Jenoside ryari ishuri ryari komeye cyane. Twari abana beza b'inzobe, abana numva nawe nyina ba urugo rwari rukomeye rukize. Hanyuma ubutunzi bwa data nibuka yari afite amangazini imiryango ibiri muri karitsiye komisiyare, afite na bare bitaga Runa munsi y'isoko rya Nyarugenge n'andi mazu za Kivugiza na za Gikondo gutyo. Hanyuma nkaba twaragiraga umubyeyi ariwe muka data yarasuzuguraga natwe arabidutoza neza biremera turabyakira kuko ni wo muco nyina twerekaga. Ari mpamvu nasomyira ijambo rivuga ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Muka data yarasuzuguraga ukishima ahantu hatakuriye akakurebana ikizizi wazo wabaza ikintu mu iduka uti madamu iki nangahe ukumva ntazi kuvuga. Waruvuze ngo iki twari tukubajije umufuka w'umuceri nangahe ntabwo mbizi mubaza umuyayi avuga n'ikizizi cyane ubu muyayi avugaga ninde ni muramukazi we kugeza naho yaje kugenda urumva amufataga nabi amusigama arigendera. Twari dufite umukozi ushinzwe kureba ko twifubitse, nimvuga ko twifubitse ntugire ngo niba abana bakiri bato imyaka itatu imyaka ibiri oya. Twari tugeze bamwe mu wa munani uriya wa primaire wa mbira Jenoside cyangwa se mu wa karindwi ya primaire yarangirizaga mu wa munani ari inkumi zarongorwa. Ariko mukata atagategeka ko umwana wese agomba gufubikwa ashakirwa ijakete agafubikwa hakarigere tutana yakundaga bitewe n'ukuntu nyina abana babakire burya bajya barushye ntabwo mubizi ntabwo ari bose ariko bajya barushye narahabaye narahanyuze twararushyaga ukaho waduha imbwa zikaturye akaba duhereje ijakete ukawishyize hariya ese mbaye fata ndashaka ji bayizana ndashaka mata bayizana ndashaka fanta bayizana tukabyanga ndashaka yawurute amaso ameze atya iminwa yaragiye itya mbese ntiwamenye ntumbaze iyo filime aho yari kuzagarukira. Mukada atava ku kazi yagendaga gake nk'urwo ya maguru kubera agasuzuguro ubwo yabona abana batifubitse agahamagara umwe mu bakozi bati muko igira hino uriya mwana ko atifubitse ubwo ngo n'umwana karageze nko mu wa karindwi wa primaire umukozi agasobanura neza rwose atari ko ngiye dore nguriye nawe nimo mubaze namuhaye ijakete yanze kuyifubika ati gira hino umbwire uburyo cy'umwana atifubitse arwaye umusanganyizwa n'iki agafata amatwi ya wa mukobwa agakurura akazamurira rimwe umukobwa atari kumuranyica ati kuki utafubitse umwana akaba akubise mishi umukobwa bamurekuraga amatwi yombi yarangije gufata igikapu cye yasohotse inyuma y'igipangu nuko mukadata yarateye akaba arasohotse ageze mu ushinzwe guteka yahagera agafata ikirushe isosi iri kuri kwiziniyeri atigira hino muko nk'ubu isosi wagize gutya nimbwa watekeraga ndebira dore bado nimbwa watekeraga ni ipusi watekeraga akaba iri mu gutogota agize gutya arayishibuye n'imbere wa mukobwa akaba arahiye. Papa ntiyavugaga nuko yari ateye nta famiye papa yageraga hehe mu rugo rwo kwa muka data sinzi uwitwa data wacu yigeze kuza rimwe neza muka data yamurebye gutya rimwe gusa atavuze yambutse icyaha cya Nyabarongo yagiye butaracya neza nuko yari ateye. Umuriro waragendaga tukimurika kubera inzobe nawe urumva nyine ubuzima bw'abana bariho neza cyane ko twari n'inzobe turasuzugwa igihe cyagira muka data papa ati abana mujye gusura kwa sogokuru kwa sogokuru hariyo za Gitarama hafi za Gitwe twageraho hafi nko kuvogerayo nk'iminota nk'itanu nk'itatu urugendo rw'imodoka muka data akabwira papa vuziho n'abaturage ubwo nuko nyine umusatsi wahoraga umeze gutya muremure akozamo ibiganza papa ati se urifuza iki niwe ndavuze ngo vuza ihoni papa wumve ko waje haleluya. Hanyuma rero ubwo papa agatangira bibi
akavuza ihoni abari mu kabande bakabavuyeyo abavuye kuvoma injeye kandi gahera ku mutwe batabana kwa Simoni baraje mbibutsa ko ubukire bwa kera butandukanye nibwo kera bari bake ukabona bakanze umusozi wose naho ubura abantu basa nkaho basirimutse ntawagukanga cyane rwose oya ntawagukanga cyane hanyuma rero ubwo twagira kwa sogokuru hari afanga ku gasantere ubwo abantu bose bakabarahuruye baje gushengera abantu kwa Simoni na ndagije imana Simoni abantu bose bakaza biruka mukadata nyirabukwe ari hariya na sebukwe ubwo ni sogokuru nyine na nyogukuru nabasuhuze nyogokuru akaba ari ugenda umusanganira nakabanda tideri muraho yajya kumusuhuza akajya gukurikira imitwe y'intoki kandi ugahita agafata parufakitera ngo agize ate aramwanduje kubaho uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byari ko kugira gute bene data bakurikiye ubu buhamya bugira icyo bukwigisha ntabwo ari filimi nta nubwo ari story ahari ngo nshake kugira ni ibintu byabayeho nari mukuru nageze mu wa gatatu nararebaga ahubwo ni ukugira ngo wumve ko aho ugeze ugomba gushimira Imana uvuga uti bingezeho nishimwe ndayishimira ndetse kandi ndanayubaha ntabwo Imana ibivugwaye kugira ngo bikandagize abandi cyangwa se uyisuzuguriremo kuko Imana yacu ntabwo inegurizwa izuru uyu ushatse kurizamura intugu kazizamura ijya imanuka ikaziringaniza ho gake tubyumvikaneho igihe ushaka kuzamura intugu iramanuka ikagira gutya neza ikaziringaniza muka data hagira abamusuhuza yitwaga Delina bati muraho Deli mbere yo kubikiriza akabanza agacira muraho abantu bose bati umugore ari ahangaha ba data bacu aribo bagabo be ntabwo nta n'umwe yakoraga mu kiganza ibyo bivaho hari igihe kigeze kugera kwa kuno imvurigwa imodoka irasaya nga kuva hehe irasaya hafi kugwa munsi mugunguzi papa arahagarara abana aradukabukira ati muvemo muhagarare ku ruhande kugira ngo imodoka tubone ukuntu tuyigarura ubwo papa turakandagira mu byondo papa ati muvemo ka framuhetumwe fata umunyafahera kuwitwa wari mukuru wari ifura atuvana duhagarara ku ruhande akoze kuri mukadata bati imodoka urabona ihagaze ahantu habi gerageza use nkuvemo uhagarare ku ruhande oya Simo ntabwo nkandagize urukweto rwanjye mu byondo shaka abantu babanze banteruri abantu barumirwa bari bahageze nyine kugira ngo batabare papa mukadata yanga kuvamo bayisunikamo ameza atya nagira ngo nongere mbibutse ngo kubaho uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kugira gute cyane cyane bagore ntabwo ari bose ariko harimo abibagirwa aho bavuye imana nitugirire neza imana nidutabare imana nidufashe kuva mu byaha niko kujijuka ni ijambo ry'imana ni ry'ukuri ntabwo imana iguhaye ibintu kubikandagiza famiye ntabwo imana iguteje ibintu kubikandagiza inshuti n'abavandimwe ntabwo imana iguhaye ibintu kugira ngo uyisuzugure kirazira ibiguhaye kugira ngo ubifashishemo abatishoboye ibiguhaye kugira ngo bikugirire umumaro ariko ubyitwarimo na neza kuko ibyitwayemo nabi Imana igira gute irakureka cyangwa se ikabikuraho ikabigaha abandi hari abandi babikeneye kuko inyuma y'umuntu hari undi ndongera mbibutsa ngo kubaho uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka icyo kivaho turasuzugura cyane turagiye sinakubwira mukanza atatwigishije niba ari umwuga niba ari kintumbaze abana bo kwa Simoni ntiwamenyaga niba bwakeye ntiwamenyaga niba bwije ntiwamenyaga ikiro cy'ibirayi reka icyo twashakaga icyo twaryaga ni ibyo ngibyo shangazi aza kugira gutya akora ubukwe mukadata ntiyabutaha ngo ni ubukwe bw'umukene ariko papa atabana muze rero rura ni shangazi wanyu igice kimwe kigira igikurikira papa barabutaha ariko igihe kigeze shangazi aza kubyara papa yinginga mukadata ati wafashije ko mwakoranye kuzi kutatashya ubukwe warebye uburyo ki wasi tukajya kumusura ko ngiye kumuhemba naho mukadata harya yashatse hehe yashatse he Simo papa yari yarumiwe bati ngo ino nyine urahabona twaragiye yakenyeye imishanana mushangazi yari yarashatse ahantu bita ikibungo mu Gisaka ubwo twagezeyo mukadata bati se ni bati natwahageze urumva shangazi wari witeguye abashyitsi yaraje nyine adusanganira asuhuza abisenge neza be ariko ubwo ni gutya
nta gaciro ko ari kishangazi urumva wa mwuka nyine ageze kuri mukadata uraheriya undati muraho ese washatse ahantu mu giturage burya gisagirya undati ntabwo ari nk'ikigari ni mu cyaro yee umugabo wawe nuwe se ko natashye ubukwe bati n'uyu nguyu bashuhuje eh se washatse umutwa eh ndabona ari umutwa neza hari habuzeho gatungo nabo umutwa akazi mushakane abantu bose baraho ngaho bati kwe abadasetse bagira batya papa rumirwa ateko bagiye uca bugufi twese ntigeze ataha ibyo birori yagumye aho ngaho kugeza igihe birangiriye dutaha gutyo mini aho ngaho rero ntagiye kure cyane hari ibintu tujya dukora abantu b'Imana bari mu kunkurikira abari mu gihugu no hano n'amahanga hari ibintu dukurikira dukora ukagira ngo ni fiyeri hari igihe Imana iduteze igihe ukagira ngo nicyo kwibonamo hari igihe Imana iduteze igihe ukagira ngo nicyo ubwirasi no Imana iguteze igihe kugira ngo ukigemo neza witware neza haleluya sema haleluya iguteze igihe ari ukugira ngo witware neza kandi rero ubwo ngubwo iyo bigenze gutyo neza biragenda icyo gihe cyarageze Imana irabihaga bigera ahangaha ikikubwira rero ko yabihaze yohereza ibimenyetso bidasanzwe cyarageze rwa bukire bw'iwacu bwose burashira imodoka ziraguye iduka amaduka arahiye abasahuye bwa butunze abakozi ibintu birashira hasigayemo bike leta iramanuka iteza yari mu n'umwenda wa leta ya misoro ya kera ya komine leta irabiteza birashira neza twasigaranye akamodoka k'itoyota kamwe nimunkurikire mwumve iyi ntabwo ari filimi ubuhamya bwabaye genda gake ujye ugenda gake dore kubaho Uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kugira gute niko kujijuka Imana iraza iravuga tare mu mujyi wa Kigali manda yanyu irarangiye turakena turasufura neza amashuri Kigali biranga papa biba ngombwa yuko adushyira muri ka kamodoka k'itoyota yari asigaranye tujya iwabo ngo nyine aho papa avuka ku isambu yari yarahubatse inzu nyine nk'umuntu wari ukize niyo twajyagaho niho twaruhukiraga biba ngombwa ko tujyaniyo turagenda umva rero mbabwire ijambo riravuga ngo uko wagenje niko uzagenzwa nuko bimeze twambutse ikiraro cya Nyabarongo baduterera ya ndirimba byumva hore ya indi ivuga ngo urabeho mugenzi ushoje urugendo ukabusize abandi kandi mwarafatanyaga cyo genda amahoro subwo nk'ukugiye ya myenda wariye utabarutse utayishyuye kandi warayihuguje cyo genda amahoro abandi bati kwa Simoni bajya babona ikindi gice kimwe ati koma musosi wa ndagara turabona tugera mu cyaro Imana itwohereza umuprofe nk'abanyarwanda duhuriyeho profe witwa Imisi umuprofe witwa Imisi Imisi igera kwa Simoni irabanzira kuri mukadata yari afite ukuntu yari ateye neza yari afite ukuntu yari afite amatayi agendera intege ari muremure hari igihe rata n'Imana iguha hari igihe Imana iguha ntigira ikikwima iyo tugiye mu mubiri tukumva nibyo byiza ariko iyo turi mu mwuka ubona wapi icyubaho Uwiteka nuko ari ukuyubaha nyine nta kindi mukadata ya Misi irabanzihera kuri ya mabuno yagendaga gutya umbasa Tanzania Uganda Kenya u Rwanda yegege agata akarangaza abantu ari ku Imisi mugezeho yarabanjirije neza ya mabuno ikamuramo ya mafiriti ikamuramo za nkoko ya bataya nido irongera ijya mu maso irahagorora neza irahahombanya isa nk'izamura gutya ndabibutsa ko Imana ishoboye byose haleluya abantu bankurikiye Imana igira gute ishobora byose yakugenza uko ishaka mukadata aracuya afata isuka ajya mu kabanda agira gute ajya guhinga
ajya guhinga arahinga neza biremera abana kwa Simoni iminsi tugeraho cyacya icyamata wa mugati wa mu gitondo bwa buki yanzo bihinduka amadowadowa maze bwacya ati nayo naje ikintu bita bwacya ati naje maze ubutama barajya turafungana niya bwacye umwana tukura akanabyimba yose twari tuyifite yose twari tugize gute twari tuyifite imana iradukubita wajya ku ishuri ngo abakiri muri primaire wajya kwegera undi mwana na yabwake nibiki ese we harya muzasubira Kigali ryanje nabwo tuzasubirayo inore se ya modoka badapfuye barakira badahamba na mwayishyize he papa yise se Kigali ukabana turi mu gukina umupira nyine mu kibuga umwana umwabwiye undi umva wa icyo cyane cyo kwasibona igifata umupira kitatwanduza bwake kitatanduza bwake wajya kwegera umupira bakaguhaye w'imbere uw'inyuma uw'inyuma uw'imbere bakaguse baradukosora iminsi n'isi bitwereka igihe twajya ku murongo hagati aho narajya hirya kure cyane wumvise iki wowe nkurikiye wumvise iki mbarizo mwegeranye uti wumvise iki wongera umubwire uti numvise imana izamura cyane yarangiza ikongera ikanamanura isomo rihukuyemo guca bugufi no gusangira n'abandi duki imana yaguhaye imana nikugirire neza ijambo ryatubwiye ngo dore kubaho uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kugira gute niko kujijuka ibyo yo nigeza bishingiro ngo abyiteho ko yari umutunzi yari ameze neza imana yaramuhaye ariko igihe kigeze umwanzi arabimwambura asanga byose ni ubusa bwacya amashuri ntawe ugeze ajya muri segonderi ntawigeze akandagiramo twese twahise tuvamo papa vama ajya guhinga filimi yizingira aho ngaho hanyuma aho niho natangiye kubona ko mukadata ndebye nabi nza kumenya ko inkuru mukadata ko atari we mama b'i Kigali hanyuma nabo bakajya binyereka ubwo ariko igihe cyarageze twajya guhinga imana iradukurikirana no mu murima bajya gusarura twarahingiye hamwe n'abandi abandi bakeza ibijumba byiza noneho twe twajya gukura hakaza akantu k'akazi gato cyane nuko hakurya se ko twahingiye rimwe mukaba mutareje bimeze bite nyine ntabwo tubizi kubera imana nishye uno muvumu uradukurikirana winjira mu butaka handi bakeza ariko twe tukagira ukumva badutereye indirimbo zimwe za kera zo kuri radio wahinga nk'abandi bakeza ukarumbya wafumbira cyane bikanga bikuma intandi gaseha inkwari gahaga cyangira umuntu gitera agahinda cyangira umuntu gitera agahinda ntabwo bavugaga icyangira umuntu ahubwo baragiraga ngo bakavuga ngo icyangira Simoni gitera agahinda ugabana cyane ugatunga inka nziza mashi yakica inkota igahaga isazi ikanyuka mashi yakica inkota igahaga umwana agasonza icyangira Simoni gitera agahinda hakari n'igihe ibijumba twabisigaga nk'aho tukazamuka bati ko mutazanye ibyo kurya barimo baduse mujya kuzana ibyo kurya ngo ka bwakira shinyika irashinyika imirirye imana iradukosora ubundi bukumva wazaca ahantu nk'ahantu nk'abantu b'abagabo bakina amakarita cyangwa babuguza uri umwana wo kwa Simoni wajya kuhagera bakagusanganiza akaririmbo nsigaye ndi umuzungu nsigaye nitwa Patoro igifaransa kirakamye iminsi bayindi yego abana banjye ni babiri na Tayira na Yetsiyene harya ibisuguti bameze neza bajya imbere ariko iminsi n'ibitindi dore ko bikanuye tukirwa tugakizwa n'amaguru rero duhiniye aho ngaho reka dusoreze aho ngaho ikindi gice nzakibaha mu minsi iri imbere kuko ubuhamya ni burebure burakomeza ntitwabusoza bwose mbakumbuza rero iyi cano yanjye yitwa Wizimira TV amazina ni Hategekimana Musafiri Tsiyene nomero nizo nyine ziriho 07788435 Wizimira TV turabashimiye rero umwe mwadukurikiye kandi tuzasubira mugumye mugubwe neza mufashwa n'ijambo ry'Imana bye naho ubutaha ijoro ryiza Imana ibane namwe amen.